tugamije gushishikariza abato, abakuze n'abanyarwanda muri rusange gukunda no gukora siporo, gusigasira amateka y'abanyabigwi u Rwanda rwagize muri siporo, cyo kimwe n'abakirimo bafite urwego bagezeho, abo bose tuganira nabo ngo badusangize amateka y'urugendo rwabo muri siporo, banagire inama abandi. Uyu munsi turi kumwe na Shyaka Olivier, tugwaye karibu. Murakoze. Mu gutangira ibyo ari byo byose, twagira ngo tukubaze Shyaka Olivier, muri make ni muntu ki? Murakoze cyane. Shyaka Olivier ni umuhungu utaragira umugore utarashaka, ariko navuga ko ndi umuntu usanzwe, nkunda Imana, nkunda n'abantu cyane. Ikindi ni uko Shyaka Olivier nkunda gufasha abatishoboye uko mbishoboye, kandi nkunda guteza imbere bagenzi banjye cyane cyane mu mukino nk'uwa basket. Navuga ko Shyaka Olivier ndi umucisha make cyane, nkunda amahoro, ntabwo nkunda umuntu umbangamira cyangwa nanjye mubangamire, kandi nubaha umutoya, nubaha umukuru, umukene, umukire, uko umuntu ameze kose mubahira uko ari. Yego. Ikindi ni uko Shyaka Olivier ndi umuntu ukunda cyane umubyeyi wanjye, mama, na famiye yanjye cyane, ariko hakongeraho ko ubuzima bwanjye bwose bwagiye bushingira kuri basket. Nkaba nkunda umuntu wese ufite ikintu ahuriyeho na siporo muri rusange. Wari ubivuzeho kandi nabyo, iyo umuntu avuze Shyaka Olivier akenshi ni izina rita ryumvikana muri basketball. Kuki ari wo mukino wahisemo cyangwa se wanawutangiye ryari kuyikina? Ubundi mbere nakinaga vore, niga mu wa kane cyangwa mu wa gatatu ndi mu secondaire, ariko njya kwiga muri filozofi Kabgayi yari mu 2009. Icyo gihe hari umutoza witwaga John Bawufite, akajya mbona akabona nyine vore nyirimo, ariko akabona ntabwo ari ibintu ntabwo bishishikaje cyane, akabona mbega ndi nk'aho bitambere, niko nabivuga. Aza kunyegera arambwira, Olivier ukinye basket byagenda neza, yaza kugirira akamaro, ariko nari umunebwe cyane, ntabwo nakundaga ibintu bituma nyine nkoresha imbaraga zanjye cyane, kuko buriya vore ntabwo nakisaba ibintu byinshi cyane nka basket. Nkumva kuri njye nkumva ntabwo nabishobora, kandi nakundaga no kwiga. Nari nashyizemo ko umuntu iyo akina no kuba umubyeyi wakora akubwira abakinnyi nabe disipurine, abakinnyi n'abaswa, abakinnyi ntabwo biga ngo babishobore, ugakora wumva ko iki kintu ariko kimeze. Njyewe nagerageza kunyegera akambwira, Olivier nyamara uza gukina basket, yazagufasha mu buzima bwawe bwose. Singende mbyumva neza, ariko rimwe nza kujya muri tize, aramfata nsigana njyenyine, hari nka saa sita z'amanywa ndabyibuka, ariko wa gatandatu twakoranye nk'amasaha nk'atatu, ku buryo ntekereza ko ku cyumweru no kwa mbere ntabwo ari yonjya gusaba muri siporo. Nahise mvuga ngo ntabwo najya, kuko numvise bimvunye cyane. Ariko nanone John yari arankunze, ariko njye ntabizi. Ubundi iyo umuntu akiri umwana abatoza tuba tubatinya, iyo umurebye akubwiye ikintu wumva ko aba ameze nka papa wawe nyine, ahishyira nkwiruke naho kwirukanka. Ndavuga ntabwo nzagaruka, ararakara arambwira ngo ntabwo bikwiriye, uri umukinnyi mwiza, ufite taye, ufite impano, wazakina basket. Ariko sinabyumvaga, ubu biza kugera aho ngaho nza kubona ko ngomba gukina, kuko urebye taye yanjye ukuntu nareshyaga no kuba nakinaga vore bisanzwe bya siporo gusa, urabona ko ndi kwifusha ubusa. Nibwo navuga ko natangiye gukina muri 2009, 2010. Akajya anyitaho cyane, yarankunze, akajya anyitaho kabisa mu gitondo saa sita nijoro, akambaza uko nize, akambaza ibyo nariye, akamenyera inkweto, ntakintu atankoreraga. Navuga ko 2009, 2010 nibwo natangiye gukina, niga muri filozofi Kabgayi. Ariko icyo gihe kuko nigaga mate na shimi na biyoloji, nageze mu rugo mbwiye mama, arambwira ati ntabwo mbishaka gukina, uzabyihorere. Koshi ndamuhamagara ndamubwira nti rero umubyeyi wanjye ntabwo ashaka ko nkina, kandi ndamwubaha cyane, ntabwo nzabyongera, umbabarire. Byageze ahantu John aza mu rugo, aza kureba umubyeyi, aramubwira turabizi ko mu bitekereza ko abakinnyi batiga, ko badakora ibi n'ibi n'ibi, ariko ntabwo ariko bimeze, ahubwo ni indi avantaje kuri we. Mama tukajya tuganira, rimwe nkamubeshya ko ngiye mu misa ya mu gitondo nkajya kwirukanka, ubundi nkavuga ko ngiye mu misa ku cyumweru nkajya gukina, ariko nabaga ndi kumubeshya kuko nanjye nari ntangiye kubona ko ari byiza kuri njyewe. Nuko byanjye bikomeza 2009, 2010 yahinye tenisikorere ya mbere, twaviriyemo demi finali ndumva, ari eridike dutsinze.
2010-2011 nibwo twatwaye igikombe cya interscolaire nubwo nahise ntangira kugaragara nk'ukuntu bitonze amanda ikindi ntabwo byanjye byatinze cyane nahitangiye navuga ko nahitangiye ntinze ariko ntabwo nigeze ntinda cyane kuko imyaka ibiri yashyiye muri secondaire ubu nahise njya amanda ikindi mva mpita njya muri senior kuva 2011 kugeza n'ubu ngubu ndacyarimo ntabwo ndavamo sinteganya no kuvamo vuba kuko nasanze basket ni ubuzima bw'umuntu ntabwo yakubuza kwiga nk'uko ababyeyi bacu babitubwiraga cyangwa se wabanasaba ibitekerezo ntabwo siporo ishobora kubuza kwiga ahubwo igushyira ku murongo biterwa na discipline yawe uko ubitekereza wowe kuko hari abumva ko kuba wakinnye abantu bakubonye ari 300 kuri televiziyo kumva ko wabaye umusitari kumva ko ubuzima mbega wabubonye ukavuga ntabwo nzongera kwiga nzabaho gutya kubera ibyo 100,000 baguhaga wenda uri umunyeshuri wese secondaire cyangwa se 50,000 ukumva ko ubuzima wabonye byarangiye ariko mu by'ukuri ikintu cyose ubaye disipuline y'umuntu biterwa n'ukuntu wowe ubishaka n'icyo ushaka kugeraho wari ubaye nk'ukomozaho ku bijyanye n'urugendo rwawe muri basket uhera muri Saint Joseph saa mu makipe y'igihugu y'abakiri batoya tukagira none tunyuremo urugendo rwawe muri basketball kugeza ubu n'amaclub wagiye ukinira yaba ndetse n'ikipe y'igihugu kugeza kuri uru rwego murakoze nk'uko nari maze kubibabwira kuva muri Saint Joseph hari ekipe itwa KBC niyo yabanje kumfata ndagira icyo gihe baduhembaga amafaranga make cyane ibihumbi 50-60 ariko bagucumbikira yari hano i Kigali ariko ngiye mu rugo ntabwo hari i Kigali urumva narazaga bakancumbikira nkarara ariko nkabakinira iyi ekipe niyo yigeze no gukora akisida igiye gukina ubutari sinzi no mubizi neza nibwo nari nkimara kuyiva muri uwo mwaka navuga ko nari maze imyaka ibiri hanyuma nayivuyemo njya muri espoir ngera mu myaka irenga 4 cyangwa 5 ni naho nagira ibihe byiza cyane byanjye byo muri basket kugeza kuri ubu ngubu ndabahuga impamvu ariyo mpamvu ndi kwivuga gutyo ko ari espoir kuko niyo nabashije gutwaramo buri gikombe cyose ntekereza ko nagombaga gutwara haba ibyo ndi kumwe na ekipe haba ibyanjye ku giti cyanjye navuga ko ari ekipe nagiye ngiriramo ibihe byiza cyane nubwo hari bitaragenze neza ariko niho navuga ko basket yanjye yose yagiye gukomera biturutse muri espoir impamvu nari mvuze ko ariho nagiye ibihe byiza cyane nuko navuye muri espoir njya muri reg ngiye kumaramo imyaka 3 n'igice ndumva ariko icyamvanye muri siporo kinzana muri rege ntabwo ndagikora niyo ndi kuvuga ko nyine ntabwo byangendekeye neza kuko nabishakaga kuko navuye mu mvuga ngo ndashaka igikombe muri rege ariko n'ubu sindakibahereza niyo ndi kuvuga ko nyine esipori niyo nagiyemo ibihe byiza cyane kurusha ahandi hose gusa nsubiye inyuma esipori tunayi twarimo ibikombe byinshi ni naho nagiye mbonera selekisiyo cyane mu ikipe y'igihugu kuko natangiye gukina ikipe y'igihugu muri demi njya muri kupe d'afurika y'ibihumbi 2012 2012 nibwo natangiye kuyikinira icyo gihe twagiye gukina kuri pedafurike mvuye muri manda 18 urumva ariko nari gitangiye gukina imikino interinasiyonari njyamo nari umwana ariko koci akangira icyizere arankinisha niho natangiriye gukina twajyanye no ku mwana witwa bienveni agomba kubona ubwenegihugu tugezeho ibyangombwa bye birabura bitaba ngombwa ko njya mu kibuga nuko natangiye mu ikipe y'igihugu ariko ntabwo nakubeshya ngo umukino wa mbere wangendekeye neza nawukinnye nahari nakinnye neza ariko nari mfite ubwoba bwinshi nawukinnye nahari ariko koci agiye arambwira ntabwo ukundi byagenda ugomba gukina kuko uwo twazanye nta byangombwa afite kandi nubwo agomba no kubibona ugomba kuba umugabo ibyo kuvuga ngo uri umwana nta mwana uri ku rugamba rwose ni urugamba nta mwana ubamo ugomba gukina ukitangira igihugu cyawe kuva uwo munsi rero nibwo nabonye ko ibintu byose bishoboka ntangira kubona ko ikipe y'igihugu nayikinira icyo gihe yari akizamo abanyamahanga navuga ko ntabwo bari bakeya ariko bari baringaniye ku buryo wajyaga muri tizi uvuga ngo n'ubundi bazazana umuntu dushyira ku mwanya umwe agende kandi ugende ahangaha ariko naravuze ngo ntabwo kugeza igihe nzangire muzima niba 11 ngomba kujyamo niba 12 ngomba kujyamo kuko koshi yangiritse ko byose bishoboka nyuma y'aho ngaho tuvuye muri kote d'ivoire naragaze mu rwanda ngo muri siporo n'ubundi ariko abantu bagatangira kukubwira Olivier ukina basket neza Olivier uzi gukina ushatse washaka ikipe yo hanze ushatse wagira gute harimo bakubwira ngo wareka kwiga kujya uzabona ikipe yo hanze ariko nanone nyine ugasanga basket niyo kwishyurira ishuri niyo kwishyura minerivari kuko urumva ndetse ntangiye universite kandi narishyuriraga ariko iki gihe siporo niyo yanyishyuraga ishuri ni ukuvuga ngo mu mushahara wanjye bampaga ubamaga umushahara ariko
bakanyisha n'ishuri ku ruhande urumva ubuzima bwari butangiye kuboneka hanyuma yangaho nese mbona ko basket ni ubuzima bwanjye ninyifata neza izatuma ngira ku kintu ngeraho izatuma ubuzima bwanjye butera imbere nakomeje kuyikurikirana uko mbishoboye biragoranye bisaba discipline uburamo n'ibigeragezo byinshi kuba utangiye guca kuri televiziyo ukabona nk'umuntu wafanaga muri gukinana washakaga gusimbura bumwe mu bakinana rimwe na rimwe ukamugora ukamugwa nabi nabonye ko ntabwo ari ibintu byoroshye gusa ku bw'amahirwe nagiye ngira imana ntabwo nakunze kuvunagurika cyane ibi bintu byafashije kuko espoir imyaka ine nayimazemo nayivuyemo n'undangije kwiga universite basket niyo yamfashije kubona akazi kuko ntabwo ari ubundi buhanga mfite wenda ubwo amashuri naba narize ntabwo ari uko hari ikintu natanze gikomeye ariko ntabwo nigeze nshoma kuva nkirangiza neza nese mbona akazi nakabonye kubera basket nta kindi cyabiteye ni basket navuga ko muri make basket ni byose kuri njye ngira ngo noneho kwa kundi umubyeyi wawe yatangiye afite impungenge ko nujya gukina utazashobora amasomo ubungira ngo noneho abigushyigikiyemo cyane hari igihe cyageze akajya ashyigikira ubungubu asigaza no kureba mace atanabimbwiye akantu ngo akabona nk'umunyamakuru yamufotoye n'abizi arimo gufana yizihiwe ariko byabaye urugamba rurerure cyane kuko naramubeshyaga kuko twakuze dutoza gusenga tujyana mu misa ya buri gitondo rimwe na rimwe nkamubwira ndaza mama ndagusangayo nkajya kwirukanka nyine nkamubeshya ubundi yabagiye ku kazi kumuha nkabishyira umukozi nkavuga ko ntabwo ngiye gusura ngiye gukina ntabwo yabyumvaga neza ariko bwa mbere tujya gukina ekipe yo tujya muri kote d'ivoire nibwo yabashije kurora manshi nyine yanjye ndi gukina icyo gihe banamwise nko kora mva amaraso mu mazuru ntabwo yabyumvaga yumvaga ko byakwiye no guhagarara nkabivamo nkabireka ariko yaje kubona ko ari ngombwa kuko buriya iyo umwana umubyaye ushaka ko akora ushaka ko atera imbere iyo bigeze ahantu atagiye gusaba ngo mpipandaro mama mpa amafaranga y'ishuri uhita ubona ko nyine hari ikintu cyiza arimo arabona kandi ukabona ko abitekerezaga ko azareka kwiga ahubwo yakomeje kwiga yabikomeje yagize aranshyigikira n'ubu ngubu ari mu bantu cyane bambwira ngo nk'iyo nakinnye nabi akamuhamagara ko wakinnye nabi byakugendekeye gute ntabwo ukirya ntabwo ukiruhuka ntabwo ugisenga ngo ni ibibazo byinshi cyane mu by'ukuri ubu ngubu niwe umutiva cyane nyine kurusha ibindi bintu byose biriho ni byiza cyane nanone kandi muri iki gihe watubwiye amakipe wagiye unyuramo usibye n'ay'amashuri n'ayandi yo hanze navuga ko umukinnyi akunze guhitamo nk'ikipe akinira agendeye nko ku mushahara akazi cyangwa se ubundi bufasha imuha wowe uhitamo amakipe ukurikije iki njye kasubira inyuma gatoya mpereye kuri KBC nyijyamo ntabwo nari nzi ibyo ndimo mu by'ukuri gusa na kuko dukina interesikorere bajyaga baza gukina iwacu muri St Joseph Kabgayi noneho umutoza witozaga yari azanye na John akajya amubwira turi umwana wazamumaye akankinira njyewe urumva John yari nka manager wanjye niko navuga kuko nta kintu na kimwe nari mbizi John arambwira ati nurangiza kwiga uzajya gukina KBC icyo gihe n'ibintu by'amafaranga ntabwo nari nzi ngo nasaba angahe nagira gute oya naho ngiye mu miti ke gusa izambona aho ndara bizajya babivangisha nyuma ya KBC nibwo natangiye kuvuga ko natangiye kwigira ubwenge bwo guhitamo ukurikije nawe ikintu nshaka bwa mbere nko muri KBC njya muri espoir nagiyemo kuko nashakaga gukina cyane icyo gihe APR yari ekipi ikomeye cyane harimo umukongomani witwa Kabi ubungubu dukinana kuko natangiye gukina mvuga ko nshaka kuzamusimbura icyo gihe yakinaga muri APR ariko aza kuva muri APR ajya muri espoir muri KBC rero twahanganaga nabo cyane noneho aza kuva muri espoir ajya muri sitore y'uganda barangira bati turagushaka ugomba kuza ugasimbura kandi ndavuga n'undi espoir ni ekipi nziza kandi nanjye nashaka gutera imbere kuko yari ekipi iteye imbere yakinagamo urubyiruko kandi ubona ko n'abayobozi bayo bari abantu bari seriye bakunda siporo cyane ari abantu mbega bakoze umuryango hari ekipi ushobora gukinira warwaye ntibagusure mukamuhujwe no gukina gusa ariko espoir ubona ko yari umuryango ntabwo ari uko muhujwe no gukina gusa bari abantu bagufasha no mu gutekereza bakakubwira uziga aha ngaha uzakora ibi ngibi kugira ngo ubuzima bwawe buzagende neza nahisemo espoir bwa mbere nshaka gutwara shampiyona ikindi cya kabiri nahisemo kuko amafaranga icyo gihe bamaga muri KBC espoir ni umubare makumyabiri na gatatu cyangwa kane nahise mbona ko ni iterambere nari ngize bagera kuyakuba kane bakajya banyishyura n'ishuri urumva
byari birangiye ku muntu w'umusore nkanjye numvaga ko bihagije kuba mbonye umunishyura ishuri aba mbona n'amafaranga ku ruhande ikindi cya gatatu cyatumye nyihitamo ni uko hari harimo abana benshi bato cyane ariko ubona ko bashaka gukina basket kandi bafite discipline kuko muri ibintu byose muri aba groupe ni mbi cyane ni ukuvuga ngo nshobora kujya gukina muri ekipe nkagiramo ngasanga wenda banakinamo n'abasizi ugasanga banywa amatabi cyangwa bakora ibindi bintu bitari byiza kuko nirirwana nabo bikanya affecting nanjye nkatangira gukunda izo ngeso nakundaga ariko muri siporo harimo abana bari discipline ubona bagifite inyabupfura batuje batinya bubaha biri mu bintu byatumye nawe ngiye nanyikurikiye nyuma yo kuva muri espoir nagiye muri reg mu by'ukuri kuko urumva narangije kwiga mbona akazi reg ntabwo ari ngombwa kwishakira akazi nagiyeyo nkurikiyemo umushahara nkurikiyemo no kongera kwa mabese yanjye kuko harimo abakinnyi benshi bakomeye muri siporo basigaye badutsinda cyane na ntabwo twari tugitsinda nkabona ko guhangana cyane kwagiye hagati na reg na patriot nagiye muri reg kugira ngo nanjye kuko iyo mihanganire yanjye ikomeze itere imbere ariko na n'ubu ngubu nyine ndakishinja kuko icyo nagiyemo ngiye gukora ntabwo ndagikora reka tukwifuriza amahirwe yo kuzabigeraho aha nanone kandi umuntu yagira amatsiko yo kumenya icyatumye warahisemo gukomeza amasomo ukanaminuza kandi warabonaga ko gukina ubwabyo bishobora kuguhesha ubushobozi bwo kubaho utiriwe ujya mu mvune z'amasomo n'ibizamini ikibazo cyiza cyane gukomeza kwiga gukina byo mu rwanda ntabwo byatunga umuntu nibigufasha bikorohereza ubuzima kugira ngo ubashe kwiga ubashe kubona akazi ugire communication n'abantu ariko ntabwo byagutunga ntabwo ari byagutunga ubuzima bwawe bwose impamvu nakomeje kwiga ni uko urebye uko umuntu agenda akina uko akura hari umwaka umuvaho umwaka iyo uvaho ntabwo uri ko imbaraga zawe zigumaho zigenda zigabanuka ni ukuvuga ngo mu myaka itanu iri imbere cyangwa itandatu iri imbere hari umuntu uzajya umuntu akavuga ngo ndashaje ariko mu gihe cyashize nk'imyaka icumi yaramura akavuga ngo wawe uriya muhungu azi gukina icyo gihe nta kintu cyagisigaje ko ntungu usibye ubwenge bwanjye kuko ntabwo ndi umuporofesiyoneri nta n'ubwo nteganya ko bizakunda kuko wenda aho maze kugera ntabwo byakundira igihe cyararenze ariko navuga urumva kuba wakwishinga ngo urakina gusa bizagutunga byagutunga mu myaka itanu ukiri mutoya itandatu ukiri mutoya ariko ntabwo byagutunga ubuzima bwawe bwose nakomeje kwiga kubera ko ntekereza ko ibyo bizamfasha mu gihe nzaba ntakibashije gukina ubona se umukinnyi wize byashoboka kaminuza ntacyaba yaratakaje hagati aho mu kubisaranganya umwanya we bitandukanye n'ukina yari bihariye umwanya we wose mbese atarashatse cyangwa atarashoboye kwiga byaterwa n'igihugu urimo impamvu bivuze ni uko turi hano mu rwanda ni byiza ko wigukana kimwe ariko nanone nkurikije uko iterambere rigenda rigenda ushobora guhitamo kureka kwiga ugakina ariko ufite disipuline uvuga ngo ndashaka kuzajya kuba umuporofesiyoneri kuko ubaye umuporofesiyoneri wakira kurusha n'umuntu wize hano ariko mu gihe ukina ari bya bindi byo kuba amateri uvuga ngo ndakina gusa kuko ari kumwe ibihumbi magana arindwi magana inani imyaka itanu uzayabona imyaka itandatu uzayabona ariko ntabwo ariko bizabona igihe kizagera gukina bikunda n'ibisaze kandi amafaranga uko ubona menshi ni kubona n'ibindi bindi bikenewe ukiri umusore ntabwo wamenya
nige kiza cyo kwerekana ko aho tugeze turimo kwerekana ko dutsinda kuko guhura ukintu udatsinda nabyo ntakiri wabibaza kuri njye navuga ko nzatanga ibyo nshoboye byose kandi nzashishikariza abagenzi banjye gukoresha imbaraga dufite zose kugira ngo duhagarare igihugu cyacu neza ntago nabihamye neza ijana ku ijana ariko mu byifuzo byanjye ndifuza ko byibuze mu makipe abiri ya mbere tuzaba turimo hano kandi kugira ngo bibe nuko bizaba kuri njyewe bizaba ku mugenzi wanjye dukinana ntabwo nzabikora njyenyine ariko nk'inshingano zanjye nka kapiteni ni ugomba gushishikariza aho dukinana ngomba kubereka ko byose bishoboka nizeye ko nkanjye kubera ko nitugira imana wenda kubera iyi covid bishobora kuba nta bafana bahari gusa niyo baba badahari byose bazajya barimo baratureba ndateganya ko niba nakinaga 80% ku ijana ngomba gukina 100% kugira ngo ntange ibyo mfite byose kugira ngo tuzabashe kubona iyo nsinzi tuvuye noneho kubikureba tukajya no muri rusange ubona siporo hari umusanzu ifitemo kubaka igihugu cyangwa se n'umuryango nyarwanda muri rusange yego siporo irawo ufite cyane kubera ko navuga nk'uko nguko wenda nk'ubu tugiye guhostinga ejo bundi muri novembre navuga ko urumva hari abanyamahanga bazaza ahangaha iyo baje hari ikintu batuzanira ntabwo baza gutyo gusa ngo baze tubakire tunabagaburira tubahe ibintu byose nabo byanga byakundi iyo baje hari amafaranga batuzanira hari iyo mico y'iwabo tubungukiraho gatoya nabo bakiba iwacu bakawujyana iwabo urumva hari ikintu siporo imaze mu iterambere ry'igihugu kuko nk'ubu ngubu niba tugiye kwakira ibihugu birenga bitanu bazareba ese abanyarwanda iyo bagiye ku meza bitwara bate abanyarwanda bambara bate ese bavuga gute bazashaka kumenya amafaranga y'amanyarwanda uko akora bazashaka kumenya ukuntu mu gihugu cyacu tubayeho atashaka kumenya ahantu heza mu rwanda hahari urumva kuhajya kujya kuhasura kuhatemberera hari ikintu azadusigira azatwigiraho nawe aziga umuco wacu awufate awujyane ni wa wagenda wagereta abanyarwanda twabonye bambara uku nguku abanyarwanda bavuga uku nguku iyo umukore ikintu kizagushimira gutya urumva hari ikintu siporo ifasha mu iterambere ahubwo gikomeye cyane nanone kandi ukurikije uko watangiye siporo n'inzira yose watubwiye wanyuzemo kugeza ubu ndatekereza ko ari nk'icyifuzo wageza ku nzego zishinzwe guteza imbere siporo cyangwa se basket by'umwihariko nahirana kuri basket muri rusange bigaragara ko akenshi na kenshi impamvu abantu badutsinda bakunda kudutsinda ni uko dutangira gukina dukoze ntabwo duhera hasi turi abana ngo nanjye basket mfite imyaka itanu umuntu avuga cyane ngira irindwi icumi cumi n'itanu usanga akenshi na kenshi umuntu ayitangira kubera ko harimo uyijyamo kubera ko ubuzima bwanze harimo n'uyijyamo kubera inshuti afite zamweretse basket ni ikintu cyiza wongeye ikintu nasaba ababishinzwe nababwira dukeneye abakoci benshi cyane bazafata bakava hano muri kigali akagenda akajya mu ntara mu cyaro cya kure agafata umwana akamutangira akiri mutoya akamukurikirana kuko bigaragara ko uko jenoside zigenda zishira usanga impano twari dufite mbere ntabwo arizo zirimo kugaragara ubungubu ni ukuvuga ngo ubungubu abana b'ubungubu ni barebare cyane ariko ugereranyije n'abakera nabo ntabwo bari bagufi ariko ubungubu ubona ko buri mwana wese ubona ari muremure cyane kumva ko ari muremure yumva ko yakina basiketi yumva ko yakina vore ariko kubitangira akuze harimo retari haba harimo gukererwa cyane nasaba ko tugira ubushobozi bwo kugira abatoza benshi cyane bazagenda bakajya buri hantu hose mu rwanda bagafata abana batoya bakabakurikirana kuva ari mutoya kurinda igihe azakurira ikindi navuga muri siporo abishinzwe ntabwo dufite ibibuga bihagije mu byo dukina byose turakina ariko ntabwo ibibuga byacu bihagije navuga ko dukeneye no kongera ibibuga uko tubifite yego bimaze kwiyongera hagenda kaboneka bishyashya nk'uko iyi arena yaje ariko dukeneye ibindi bibuga byinshi cyane kugira ngo nabo bana ndi kuvuga bazajya ndi kubareba bazafite inama bazajya babatoreza ni byiza ko watangiriye nka basketball muri mu mashuri yisumbuye ukaba ugeze no ku rwego noneho rwo hejuru ariko nanone usanga harimo ikinyuranyo kinini hagati ya basketball y'abagabo n'iy'abagore ugasanga iy'abagore isa n'igenda yego sinavuga ko byagenda umujyo umwe ariko ubona harimo ikinyuranyo kinini nk'umukinnyi wanyuze muri za secondaire kugeza ubu ubona kugira ngo nk'abakobwa nabo bahaguruke sinzi niba ari bo eforo zabo bisaba cyangwa ari nabo bakeneye ababasunika icyo kinyuranyo byibuze kigabanuke nubwo
kungana hari bisa n'ibigoye ni kibazo cyiza navuga ko ubu ngo abakobwa ntago yaba basketball abagore ntago kiri hasi cyane nka mbere bitangiye kuza ariko ikintu kibitera buri hari ukuntu kera twajyaga dusuzuma abashyitsi bacu aya wabugiye muri siporo muvukana yavuga ngo tujyane kwirukanka nk'abwira ati oya ntago ari ngombwa byihorere ntago ari ibyo abakobwa byihorere ntago byakubera ariko ubu ngubu byibuze kandi na mbere buriya ikintu cyose iyo ubonye ikintu kikumotiva uragikunda ntabwo mbere bahembwaga nk'uko mu bagabo bimeze kandi wenda ntabwo bingana ariko bitangiye kuza ariko ubu ngubu byibuze ubona ko akirisi atangiye kuzamo kuba yaba akina akaba yabasha kubona akazi kuba yaba akina akaba yabasha kubona umwishyurira ishuri ni ukuvuga ngo azanabikundisha na wa murumuna we ariko mbere niwe yarakinaga akaba nta kintu akuramo usibye kwiga kuvunagurika gusa nta n'ubwo no kugenda iwabo amaze gukina basketball umukobwa kandi ntacyo kuramo ariko nk'inkweto n'ubundi ntakimaze kuzana ikintu ko ntacyo bizigiye kumarira ariko ubu ngubu niba atangiye guhembwa amafaranga akaba yiga ishuri akarangiza kubera basketball hanyuma hakaba hatangiye no kuza abantu baza kubareba kuko mbere ntabwo basketball yakuganaga abantu bayirebaga cyane wabonaga ko byabaga ari ibintu bisanzwe wasanga tuyirira nkatwe dukinana nabo gusa ukaza ukamufana ariko mbere wabonaga ko match yabo rwose yarabaga ugasanga stade nta kintu kimwe kirimo urumva binaca n'intege n'umuntu n'umusiponsa waba ushaka kuza kuguha kugutera inkunga avuga ndungu nk'ikiza niba ari nk'umwenda ashaka kuguha ngo wambare uzarebwa n'abandi ariko byibuze ubu ngubu batangiye kuzamo ko abantu barimo baraza barireba barayikunda kandi n'abo bakobwa bayikina nabo basigaye bagaragaza ko bakeneye agaciro kabo kuko mbere warakinaga ukavuga ngende umukobwa ni gukina ariko nk'umuntu yabwiye ati ndaguha ngaho ukamubwira 20-30 ariko ubu ngubu ntiyabura gutinya kubwira 500 kubwira ko ashaka akazi kubwira ko ashaka kwishyura ishuri urumva byibuze bitangiye kugenda biza nubwo atari neza ariko igihe kizagira kigera navuga ko rero njye mbona cyabiteraga ni uko twabafataga uko batari twabasuzuguraga kuvuga ko nyine ukabona ko mbega kuvuga basket isangiye gukora iki ntabwo basket akina ntabwo iryoheye ijisho kandi nyamara basigaye bakina basket nziza cyane ariko ubu ngubu ntekereza ko ako kantu ko kugenda ubafata wumva ko batakina ibintu bikomeye batabiryoshya nk'uko tubitekereza ubona ko muri sosiyete nyarwanda kamaze gushiramo abantu basigaye bitabira nk'uko bitabiriye abahungu twaganiriye byinshi ariko noneho mu magambo make dusoza nk'umusiporutifu ngira ngo hari icyo waratira umuntu udakora siporo cyangwa se utayiha agaciro ikintu cya mbere navuga ni uko siporo ni ubuzima uko ukora siporo urakomera bikurinda gusaza vuba kandi ubu bituma unanatekereza neza kuko iyo ukora siporo uraruhuka cyane kandi none siporo ituma umuntu agira akantu ka flexibility abandi batagira kuko niba nyine n'umuntu akankubita ingumi isimbaje kuyimusubiza ni ukuvuga ngo muri njyewe hari akantu ko kwakira ikintu cyose kizambaho mu buzima bwanjye mba narabonye ni ukuvuga ngo siporo navuga ko yigisha kwihangana cyane kandi nanone ituma uhura n'abantu bitandukanye n'uko ari guhura nabo muri sosiyete yo hanze navuga ko siporo ni ubuzima murakoze cyane murakoze cyane Shyaka Olivier ku mwanya mwaduhaye kandi tubabifuriza iterambere muri gahunda zanyu zose murakoze cyane.